Ariko ndabona nagize ibibazo kwa muganga ngo aratwite ndayagupa bwa kabiri mu kukwishyuza umukwezi ukwezi kurarangira ngarutse kukwishyuza urambwira ngo umwana aragwaye ngo ako umugore wawe n'abana bahora barwara bahora mu bitaro urumva nyine nyine bro nyine ahubwo urabona nagaruka kwirengagiza nagize iki bibazo mabukwe urumva mabukwe ntuwo muzi mabukwe yaramamagaye ejo bundi ngo umugabo wo kwa se wabo yaravunitse nk'inka yaramukandagiye aravunika dufuranga nene kuguha rero nagize gutse ndatuboherereza cyane ukuru nyihanganire imitwe ndayihaze ndayihaze uyu mutsi nagucika uyu mutsi nagucika uyu mutsi nyihanganire urayama yayame uyu mutsi nagucika imitwe yawe narayihaze igihe iminsi 15 utagira usugiye urayama nagucika nagucika uhorunekera umutwe ndakuze ndakumenyereye cyane imitwe yawe hirya sha ndakwishyura yo bro salamu mani igihe naguhigiye mani imeze bite mbese ko mbona uri hano wagira uri muri arwanda ndi mwanjira n'umuvandimwe hano twari duhuye nyine turaganira nisanze turimo imeze bite naguhize nk'uhiga urushinge mani imeze bite se umva nyine nkubwire gusa nyine mani mbabarire sibyo mbere na mbere kamubwire sosibyo mani nagize ikibazo nyine utuntu tw'ikibazo ku buntu navuga ati se bamuvandimwe nzamugira wajya ari mu tuntu duceri twinyuma mani nyihanganire nyine nari mvuze ati reka nukugezeho nubwo ari dukeye nubwo nagize utubazo ariko narakuzirikanaga urumva ndavuga ati reka ubwo mu gitondo ndavuga ati ubwo nubonye reka nukuzanire mani bro ariko nyine ukomeze unyihanganire naho ubundi mani bro urumva nakuzirikanaga ndavuga ati ubwo mbonye utungutu nubwo ari dukeya ba wihanganye sibyo ariko n'ayandi ndikuyahiga ndayaje nyashaka mva rusake mva buretse mani buretse ibyo tubaza tukwisubira reka kwishyura nanjye nyishyure reka bakwishyure nanjye nyishyure sibyo nkubwira ko urumutekamo reka bakwishyure nanjye muyamaye reka bakwishyure nanjye muyamaye ari ibyice reka nayanyishyure neza oya ntacyo ndapfa kuba njyanye ariye ndapfa kuba njyanye ariye ndakuzura umutekamo twe wazayanye ngo nishyure mwishyure nanjye yame reka zagura rimwe yame reka bakwishyure nanjye yame ndakuzura umutekamo twe umva nkubwire nyine reka nyine nanjye iminsi 5 gusa umaye ari ndategereza ndategereza sigaye ndategereza sigaye akiri udufura twa mani ndategereza sigaye nkibanga iminsi 5 umaye 5 gusa umaye turi anakibaza Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.